n'abantu batandukanye ko uno munsi rero tukaba twaganiye n'umwe mugabo amaze gukomera cyane mu gihugu yabaye umudepite uyu munsi ni chairman cyangwa n'umuyobozi ushinzwe itorero ry'igihugu yitwa Bamporiki Edouard twaganiye ku buzima bwe burebure cyane cyane yaciyemo ari mu mujyi wa Kigali ndetse n'uyu munsi hari kuwa gatandatu tariki ya 24 Ukuboza mu mwaka w'1983 ubwo umubyeyi yibarukaga umwana w'umuhungu bamwita Bamporiki Edouard ntibyari byishimo gusa ku muryango wa mwitende ahubwo babisangiye n'abandi ku gasozi ka Rimera kandi mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Uburengerazuba uyu mwana w'umuhungu yavukiye mu muryango ukennye ariko wuje ibyishimo nyuma y'umwaka umwe gusa avutse yaje kurasa umubyara kibi gikomere ku muryango ndetse n'uyu mwana muto cyane urugamba rw'ubuzima bw'ingume ruba rutangiye ubwo ariko ntibyamubuza gukurikira inzozi ze kimwe na bagenzi b'ubwo bigaga mu mashuri yisumbuye mu cyiciro rusange mu mwaka wa 2 yaje kwirukanwa mu buryo bw'akarengane ubuzima bw'ishuri buhagarira wisanga mu mujyi wa Kigali mu gace ka Kimicanga ubuzima busharira kwabaga mu nzu ya turi batatu ya bitatu buri wese asabwe igihumbi aho nkuko nabikubwiye mu gihe batari batwishyuye hariya kubona igihumbi munashaka kukivuga uyu mwanya byoroshye ari kubona igihumbi ntabwo byari byoroshye ntabwo byari byoroshye Kigali irakura ubuzima bugahinduka ariko nyine amateka y'umuntu ibyo yabonye yabayemo ntaho bijya so inzu yacu ni iyi tuyibamo turi batatu nkuko nabivugaga tuyikodesha bitatu ariko kubibona byari intambara so ndibuka rero umunsi umwe nari maze iminsi itatu nta kintu ndya kubera gukurira mu itorero rya ADPR ubundi itatu umuntu ashobora kuyiyiriza bitewe n'icyo ari gusengera ariko ndibuka namaze iminsi itatu nta kintu ndya mbana n'umuntu witwa Siriro undi nawe yaragiye gushakisha noneho njya mu rwenda mu Kimicanga hirya hariya nimu ku muhanda mpagaze rero haca imodoka itwaye imyaka ita ikijumba kinini cyane mu muhanda hagati nta dodani ariko yageze yari itwaye imyaka ikijumba kiratakara ndibuka imbaraga nakoresheje ngo ngikure mu muhanda imodoka zitakigonga noneho nzamuka ahangaha aba bana bazamuka nimukomereze sha nzamuka ahangaha abana bazamuka Sirira arambona umwe twabanaga akimbona rero gukanta afata amakara bajimije kera twajimije kera arayegeranya ahita afatisha imbabura ko yari abone ivumfite igijumba ntazi niba ari icyacu ntazi niba ari ukiwongi twariye nanjye ndaza ndagihata vuba vuba ndagikata ahita ashyushya amazi uzi ko amazi bashyuhiriza ubugari noneho ibyo maze gukata nshyiramo ahita noneho mpita mpfundikira n'umufuniko kugira ngo uwo mwuka mwinshi utume igishya vuba noneho rero agashaka kugira icyo akuramo twari dushonje cyane yarwara no kugira icyo akuramo noneho nkabanzi kukoga umwuka ugenda bituma ahubwo bidashya vuba tukarwanira ku isafuriya mubuza gupfunda ariko ntawe uvuga noneho araforsa akuramo kimwe agishyira hejuru y'isafuriya anyaka icyuma aragikata afata agace kamwe aragatamira nanjye mfata kandi ubwo kuva nagera twari tutaravugana twarakoraga gusa Akimicanga yiciwe n'inzara ni naho yateze amakiriro kuko yakoraga akazi ko gucukura imisarane ariko birangira yambuwe yaje kurangirwa kandi kazi k'ubugede ku gishushu mu karere ka Gasabo aho bubakaga inzu ya etage mu museso atonda nk'abandi bashaka akazi ndetse arahirwa ahangaha twahakoze ukwezi njye n'abagenzi banjye ntabwo nari ukwezi neza ariko ni mu mpera za 2
turakora cyumweru cya mbere tegereza boss ko aza guhemba turamubura cyumweru cya kabiri turamutegereza turamubura ariko kwera ko umuntu ya yabaga afite inyota y'amafaranga vuga ngo uko batinda kumpemba niko abameshi cyumweru cya gatatu twakoreraga 700 ku munsi 700 kandi umuntu wavuye cyangwa ufite ibicere 300 ntabwo ari ikintu cyari cyoroshye so ukwezi kurashira umukapitali atubwira ati rero murabona ko twategereje boss tukamubura tubona ko zajya mubaza igihe azahembera urumva kuva muri 2000 kugera muri 2019 ntaraduhemba nagiye kuhava bimwe bita amabavu ikiganza cyarashishutse kubera guterura amabuye guterura imicanga umunyarwanda niwe wavuze ngo warose nabi burinda buke ibi ni nabyo byabaye kuri Bamporiki umwana w'umuhungu w'imyaka 17 y'amavuko wari wiyemeje gushakira ubuzima muri Kigali nubwo yamuhungaga agahinda umunaniro inzara amarira ibi ni byo bya buzima bwe bwa buri munsi ndetse byasaga nkaho biri kumukurikirana umugore amakazi w'umunyabugarama atuye mu bibare hafi y'urusengero rwa DPR anyemerera umushahara wa 6 none umunsi umwe ntetse ndi gushyira umunyu mu nyama nzamuye isafuriya umufuniko w'isafuriya urantwika umwuka uraza urantwika ndayirekura irasakuza mabuja aturuka nk'iri yarampamagara ngo uwayo we ngira amazina 3 ubundi ngo ujye witondera ibikoresho byo mu rugo ngo isafuriya yangira kuruta Bamporiki yahoraga yibaza uko ejo buzacya ntigeze acika intege zo guharanira kubaho kandi neza yumvaga ko uko byanyenda kose ari kizahinduka izi ngorane zose avuga ko yahuye nazo ngo nizo zaje kumuha kubona isi mu bundi buryo icyo kintu cyitwa gukora ntuhembwe icyagiye kisunikira mu kintu kivuga ngo ariko se kuki njye ndi gukora ibintu ibyemera iyo rero ibintu byakwangiye utekereza cyane njye ndi kontekereza nshobora kuba iyo nza guhembwa ibihumbi hafi 14 nari nakoreye hano nkahava najya gucukura tuwayite bakamemba neza ubanza nari gutuza nkarambye nkavana umurimo n'uyu so ngira ngo byose byagiye bitanga umusanzu ku cy'umuntu ari cyo nicyo ashobora kuzaba cyo ku buzima buracyari burebure ubuzima burebure bugoye ariko bw'icyizere igihe byose byanze niho yabyukije Imana yo kuvuga imivugo yarasanzwe yifitemo maze atangiye gusigaganisha nini ku mateka mabi y'u Rwanda ubuzima bwasaga nk'ubwamuteye umugongo igihe kinini butangiye kumusekera ahabwa amahirwe imiryango itangira kwifungura nyuma y'imyaka 6 avuye mu ishuri yaje gusoza amashuri yisumbuye aranaminuza urugendo rw'inzitane ariko rutangaje Bamporiki Edouard umwe wazwe wambuwe wikandagiraga umunsi umwe mu mwaka wa 2013 anyuze mu muryango wa FPR inkotanyi yiyamamarije kuba intumwa ya rubanda mu nteko ishinga amategeko ariko nta cyizere aha niho paji y'ubuzima bwe yahinduriwe icyizere kiyongera kireba turi kuri nimba indirimbo yabariza igihugu twiteguye kurahira nabanje kwibaza ngo ariko izite ni inzozi ariko nongera nk'ibi ariko ko numva ari byo ku buryo hari ifoto bafashe umuntu umwe arambwira ngo hari uwabimbwiye nyuma ariko wari watangiye gutekereza indi manda n'iyi ngiyi itararangira ati ko tubona wari uri kure ariko nyine ndi kwibaza kuva kwa mwite nde iwacu nzi ukicara mu nteko none ku ntebe ya mbere kubera izina ryanjye uko none ukabona wicaye rwose bitari kure yaho umukuru w'igihugu yicara umurebana gutya abava niba ibi ngibi bimbayeho
nta kindi nzakora usibye kubwira abantu ko umuntu akiriho ibintu byose bishoboka. Byose birashoboka kuko nyuma y'imyaka mike cyane umukuru w'igihugu Paul Kagame yaje kumugirira icyizere kidasanzwe mushinga itorero ry'igihugu. Nge bakimara kumbwira ko umutozo w'ikironga yangira icyizere nahise ngira ubwoba kuko nahise mbona rase kubera iki njyewe. Uyu munsi izina Bamporiki ni kimenya bose iba ariko kubwe ngo ntibisiba inzira mbi yaciyemo kuko ngo niyo yamushushanyije amahame amuyobora mu rugamba rw'ubuzima. Nigeze gukora ibintu hazi niba abantu banabyemera ko ari byiza njye imbere ya kamera nganira na Bamporiki. Aba Bamporiki rero ugomba kwemera uwo uriwe, uri umuhungu uvuye cyangwa uwo umukene mu muryango ukennye, ugomba kubanza ukemera kuri Bamporiki. Bamporiki uwayo Edouard hejuru y'imirimo yashinzwe n'umukuru w'igihugu bagenga ni umukinnyi wa filime, umukinnyi w'ikinamico ndetse akaba n'umwanditsi w'ibitabo, imivugo ndetse n'ibisigo. Azwi cyane mu kinamico n'ana kina yitwa Tadeyo cyangwa se Kideyo. Ya maze kureba Bamporiki Edouard ndetse n'ubuhamya burebure yaduhaye, ngira ngo ibyo wibazaga cyane kuri uno mugabo ntacyo ukunda kuganira, uzi no kuganira w'umusizi w'umuhanga ntacyo mutabonye. Tunabashimiye cyane abantu bose twabanye, dushimira abantu mwese twabanye mu kiganiro Zoom in. Geni twagira Dimbabazi na Yvonne, twese rero mu kindi kiganiro ubwo muzabimwiteguye ko tuzadufite byinshi cyane. Ibihe byiza kuri mwese.